Iri jambo Yesu yavuze ririmo amajambo angahe ane. Ijambo rya mbere yaravuze nzubaka itorero ryanjye ku rufatiro. Itorero ntiryubatse ku bitekerezo by'abantu, ntiryubatse ku myumvire y'abantu. Itorero ryubatse kuri Kristo. Kristo niwe foundation, niwe rufatiro, niho yavuze ngo nzubaka kuri urwo rutare. Itorero ryubatse ku rutare. Urutare ni Kristo, urutare si Petero, urutare si abapasiteri, urutare ninde? Ni Kristo, umwana w'Imana. Ryubatse kuri Kristo. Itorero ryubatse kuri nde? Kuri Kristo. Urutare rutanyeganyega. Niyo mpamvu itorero ridacikamwo. Amatorero yose yacitsemo ari abarwanira Mosa ya Kristo. Itorero rya Kristo ryubatse ku rufatiro. Aya ngaya abarwaniramo ntabwo yubatse ku rufatiro. Sini adresse ntaho Imana ishaka muri adresse yacu ni muri Kristo. Imana irashaka kutubariza muri Kristo. Ehe. Foundation. Itorero ryubatse kuri Kristo. Ryubatse kuri Kristo. Uwo ari we ninde? Ni Imana yabaye yambaye umubiri. Naho ryubatse kuri Kristo, umwana w'Imana bivuga Imana yabaye umubiri. Umuntu wese utizera ko Kristo ari Imana yabaye umubiri ntiyaba umunyetorero. Foundation, nta rundi rufatiro ruriho. Urufatiro ni rumwe. Urufatiro ni Kristo. Ntabwo ari abayobozi, ntabwo ari abapotre, ntabwo ari abahanuzi, ntabwo ari abashumba. Kristo niwe ryubatseho. Kristo niwe fondateri, founder. Abantu bose baza biyita ba fondateri, bakiyita ba visionary, mbahaye carte rouge uyu munsi wa none. I gave them red card. Ta fondateri wundi ubaho. Fondateri ni Kristo. Niwe founder, niwe visionary, niwe waritangije. Kristo ni as foundation akaba na founder. You found abajya bita abana bareta ba founder, ni ba founder ba organization ziza, ariko nti bafisi ba founder bitorero. Ijambo rya mbere nti bazi yo ryavuye, nti bazi ho baritekerereje. Itorero ryateguwe n'Imana muri eternity past, mu muteguro w'Imana kera mbere y'ibihe, mu mugambi w'Imana. Imana yagambiriye ko Yesu Kristo azaza mu isi, agafa, agahambwa, akazuka. Itorero rikubakwa kuri we. Amen. Nibabisobanuye iki kubaka kuri we? Ni ukuvuga ngo kubakwa kuri we, niwe twi niwe.